iyo umuntu uko mu gihugu batangaza amakuru ngo umuntu yapfuye hari umunsi tutarira njye ntabwo nzara kubera ko umuntu apfuye njye nzara kubera ko ikipe yatsinzwe kuriya none ubu warira kubera mwatsinze njye natsinze ngomba kwishima wishimye none uko ushaka yuko agiye nishingure none se mfite ikibazo none se nishingura gute kubera icyo uvuze ngo Imana uyu munsi yanze Rayon Sports oya ntabwo yayanze ni wowe bivuze ahubwo ni ukubera icyo ahubwo unekerereza twongeye kubasuhuza inshuti bakunzi ba Rayon Yacu TV. Iyi ni TV ivuga ku makuru ya Rayon Sports gusa, aho tugaruka ku makuru abagezweho mu ikipe ya Rayon Sports, tunarebera hamwe icyakomeza kugenda giteza imbere ikipe yacu ya Rayon Sports. Uyu munsi rero turagaruka ku ikipe ya Rayon Sports, aho yatangiye ibiganiro n'abakinnyi batatu bari basanzwe bayikina muri sezo itaha, ariko baza kugira gutya basoza amasezerano. Abo bakinnyi ni bande turi bagarukeho muri kino kiganiro. Turaza kandi kuvuga ku gitekerezo cy'umukunzi wa Rayon Sports yatanze hano kuri Rayon Yacu TV. Icyo nacyo turaze kukigarukaho, tunarebera hamwe ejo bundi ubwo Nizeyimana Olivier yiteguraga kuyobora ishyirahamwe ry'umupira w'amaguru hano mu Rwanda Ferwafa, yagize gutya aravuga ati umubare w'abanyamahanga agomba kuwongera ukava kuri 3 ukaba 5. Ni muri urwo rwego Rayon Sports nayo yatangiye ibiganiro n'abanyamahanga ariko basanzwe bamenyereye shampiyona yo mu Rwanda, bivuze iki umwaka utadushobora kubona abanyamahanga 5 ariko nanone basanzwe bazi iby'iyi shampiyona yo mu Rwanda, ariko ikazana umumediateri umwe udasanzwe umenyereye iby'iyi shampiyona yo mu Rwanda. Ibyo nibyo turi buze kugarukaho muri kino kiganiro kiri kuri Rayon Yacu TV. Namwe kandi ushobora gutanga ibitekerezo hano kuri Rayon Yacu TV, ukatwandikira muri comment ukatubwira ati ibutaha muzavuge kuri iyi sije. Ibyo nabyo biba byemewe hano kuri Rayon Yacu TV kuko iyi ni channel yashyiriweho abafana ba Rayon Sports. Ibyo rero nibyo turi buze kuganiraho. Nawe utarakora subscribe ukore subscribe kuri Rayon Yacu TV, ujye ubasha kubona amakuru ikipe yawe ku gihe kandi amakuru yizewe avuye ku isoko, aho tuganira n'abayobozi ba Rayon Sports, aho tuganira n'abafana ba Rayon Sports, namwe mukisanzura mukatubwira maze tukabitangariza abakunzi ba Rayon Sports. Rero reka tugaruke mu kanya nyuma y'aka karirimbo ka Byumvuhore ahavuga ati bakunda Rayon. iriya ruguru narababajije hano hepfo mu Rwanda ho biracika. Bakunda Rayon nayo ikabakunda, ibere ku mukino ushimishije haba mu Rwanda ndetse n'imahanga. Burundu bakunda Rayon. Umusaza Byumvuhore ati n'ubundi uwakunda yakunda Rayon. Iyi ni ikipe y'abanyarwanda, ni ikipe ikunzwe n'abanyarwanda benshi bari mu Rwanda ndetse n'abari mu mahanga, aho hose nta hantu hamwe ku isi ushobora kujya ngo ubure umukunzi wa Rayon Sports. Reka rero duhere ku kiganiro twagiranye n'umukunzi wa Rayon Sports, aho yatwandikiye aratubwira ati muzavuge kuri ibi ngibi ubutaha ubwo muzaba muri mu kiganiro kuri Rayon Yacu TV. Uyu mugabo rero yagize ati njyewe nitwa Iragwa Jean Claude, nkaba ndi umukunzi wa Rayon Sports, ndagira ngo mumpere ubutumwa aba Rayon. Ati ubundi titire y'iyi nkuru yaduhaye cyangwa se y'iki gitekerezo yatanze yakise ngo Rayon twifuza. Uyu nguyu yagize ati Rayon twifuza ni Rayon ku bwanjye yaba iteye gutya. Ati ni Rayon Sports yunze ubumwe, ni Rayon Sports iha agaciro buri mufana wese. Ahanga yashatse kuvuga iki rero, aho yakomeje kugenda atanga urugero aravuga ati iyi Rayon Sports yacu ni ikipe y'abanyarwanda twese, ni ikipe buri wese yumva afite icyo akora ashobora kugikora. Ati ariko nanone mutekereze kabiri, ati ni Rayon Sports. Ati arongera avuga ati ubundi turabizi mu muco nyarwanda nta muryango utagira abakuru. Ati rero kuba abayobozi bamwe ba Rayon Sports baragize gutya bakayiyobora, ndavuga abahoze bayobora Rayon Sports kuva 1968 kuva yashingwa kugeza uyu munsi 2021. Ati abo ngabo ntabwo bakwiye gutabwa. Ati Kabone na Sadati abenshi bakomeje kugenda bikoma bavuga yuko uyu nguyu yaba yaragize gutya agasa nk'ubu Rayon Sports asa nkaho isubiza inyuma. Atariko nta muyobozi n'umwe Rayon Sports agakomeye gutakaza. Ati ahubwo bakagize akantu kabo gasa nka board nk'uko byahoze bahuriramo batanga ibitekerezo kuko nta muryango utagira abakuru. Yakomeje agira ati
kuba abangaba baba hafi y'ikipe ya Rayon Sport bivuze ko bagomba kurenga ku mategeko ngo bakore ibyo bishakiye bitari ku murongo ubuyobozi bwa Rayon Sport bushaka. Atariko nanone ntago ari abantu bakwiye gutabwa ngo bafatwe nka rubanda rwo hasi, kubera yuko n'abantu bitangiye Rayon Sport, n'abantu batanze imitungo yabo, n'abantu baraye amajoro kugira ngo Rayon Sport ikunde kugira ngo Rayon Sport ikunde ibe ikiriho kuri uyu munsi. Ati rero abo bagabo ntago bakwiye gutabwa, ati ntimunyumve nabi, ati ntago ndi ishyamba nk'uko abenshi bakomeje kugenda babivuga ku bantu batavuga wenda ku bantu bakunze kugaruka kuri iriya komite yahoze icyuye igihe. Ati ahubwo icyo nshaka kuvuga ni iki, abafana ba Rayon Sport tureke kurebera umuntu mu ndorerwamo imwe, ngo wowe ngo urebere umuntu mu ndorerwamo ya Sadati, undi amurebere mu ndorerwamo ya RGB, undi amurebere mu ndorerwamo ya Muvunyi cyangwa se Gacinya. Ati ahubwo ikintu cya mbere kugira ngo Rayon Sport ibe yatera imbere muri uyu mwaka wa 2022, ati nuko abareyo twakunga ubumwe. Ati kuko ugiye kureba ikintu kinini cyatumye Rayon Sport isubira inyuma muri iyi sezo ya 2021 ni ukubera gucagaguranamo kw'abareyo, rimwe na rimwe ugasanga barategana imitego aho twakabaye tuzamurana. Ati rero icyo ni kimwe mu bintu mbona yuko gikwiye kuzagira gutya kigahinduka. Ati ikindi gitekerezo yatanze, yavuze ati ku bafana bato ba Rayon Sport mwitekereza byinshi, mumenye yuko Rayon Sport igomba kubaho kubera ko mwabigizemo uruhare. Ati ikindi kandi mukore ntawe murebye ku jisho. Ariho yahereye ku kiganiro cyeje, ati cyaranejeje cyane aho umuyobozi wa Rayon Sport Uwayezu Jean Fidel yagize ati Rayon Sport ntago igomba kubaho ibayeho kubera umuntu, atabwo Rayon Sport igomba kubaho ihereye ku bakunzi bayo bo hasi. Ati rero ibi ngibi bisa nkaho Rayon Sport yacitsemo ibice. Ati ko amafani club ntagitanga umusanzu. Ati mwibaze rero niba amafani club adatanga umusanzu, iyi Rayon Sport yacu yabaho gute? Kandi n'abakanda kanyenyeri bakaba bagakanda bigononwa. Ati rero hagomba kubaho kwegera bari abasaza cyangwa se nabo ubwabo bagatera intambwe bakegera komite ya Rayon Sport, ibibazo bakabicoca, maze ubundi abareyo nabo tugahera aho ngaho twongera kwibona mu ikipe yacu. Atari ku mufana wa Rayon Sport nyakuri ntakwiye gukunda ikipe agendeye ku muntu. Ati ahubwo ikintu cya mbere ni uguharanira ibyishimo. Ati kandi murabizi ko ibyishimo bihenda, nitwe tugomba kubyishakamo. Uwo nguwo yari Iraguha Jean Claude, akaba ari umufana wa Rayon Sport uherereye mu ntara y'Iburasirazuba mu karere ka Rwamagana. Reka dukomeze n'ikiganiro cya Rayon Sport. Ibere ku mukino ushimisha haba mu Rwanda ndetse n'imahanga, umuntu wakunda Rayon. Abanyamahanga bageze mu Rwanda bakunda Rayon, bakerarugendo banyura i Rwanda. We bakunda Rayon. Uwo ni umusaza byumvure. Ati abanyarwanda bari mu mahanga bakunda Rayon, abakerarugendo banyuze i Rwanda bakunda Rayon. Ati usanga umushoferi intero ari Rayon Sport, umusare mu bwato nawe aririmba Rayon, umukwaferi ni uko nguko. Rero iyo niyo Rayon Sport twifuza, aho buri muntu wese azaza agira gutya akibona muri Rayon Sport kandi agaterwa ishema no kwitwa umureyo. Twagarutse mu makuru yacu rero, aho mu ikipe ya Rayon Sport hari kuvugwa kongererwa amasezerano kw'abakinnyi batatu. Abo ni bande? Ni Muhire Keve. Uyu Muhire Keve yasinye Rayon Sport amezi 2 aho yari yasinye iyi sezo ishize, ariko Muhire Keve aza kugira gutya aravunika, ntiyakomeza gutanga umusaruro mu ikipe ya Rayon Sport. Ubuyobozi bwa Rayon Sport rero bukaba bwateye intambwe bamubwira ati Muhire Keve nubwo byagenze kuriya ariko turacyakwifuza, ushobora kudusigira indi myaka 2. Ibiganiro rero bikaba bikomeje na Muhire Keve, kandi ibiganiro bikaba bigeza heza. Bivuze iki kuri Nishimwe Blaise ufite amasezerano y'imyaka 2 muri Rayon Sport, kongeraho Muhire Keve, ibi ngibi byaba ari ibintu byiza muri mediane ya Rayon Sport. Mediane ya Rayon Sport kandi bakaba bifuza undi munyamahanga umwe ushobora kuza agafasha abangaba basanzwe bahari. Uretse Muhire Keve kandi haravugwa yuko hashobora kwiyongeramo umunyamahanga, ariko nanone bikaba biri kuvugwa yuko umugabo Kwizera Pierrot Rayon Sport yabiri gutera intambwe igira ngo aze ayikinire muri mediane. Bivuze iki hagati ya Kwizera Pierrot
ndetse na Zidane umwe muri bo agomba kuza muri Rayon Sport, ariko Rayon Sport ikaba ishaka undi munyamahanga uvuye hanze kandi akaza ari umunyamahanga ukora ikinyuranyo. Byavugaga rero ko ishaka umumediateri ukina muri Bugesera FC, uyu nguyu ni Osalewe. Ati ibyo ngibyo ni bihuha, ati turashaka kwizera Piero cyangwa se mu kimwe tugashaka undi munyamahanga uvuye hanze ushobora kuza agafasha Nishimwe Blaise, ndetse n'igihe uyu nguyu Zidane yaba yemeye gusinyira ekipe ya Rayon Sport. Iyi kipe ya Rayon Sport kandi ikaba ikomeje ibiganiro na mugabo Ruvumbu Ertier. Uyu nguyu nawe akaba ari umunyamahanga, ariko uyu nguyu akaba asanzwe n'undi yakiniraga ekipe ya Rayon Sport, aho Rayon Sport ivuga iti uyu Ruvumbu Ertier aramutse aje ntabwo yatugwa nabi. Rero Rayon Sport ikaba yasubukuye ibiganiro na Ruvumbu Ertier nawe ugomba kuyisinyira, akaba ariko yari umukinnyi n'ubundi wari usanzwe akinira Rayon Sport muri saison ishize. Undi mugabo nanone wari usanzwe akinira Rayon Sport nawe uri mu biganiro nayo akaba ari Ndizeye Samuel. Uyu nguyu akaba ari umukinnyi uca kuri kabiri, ariko Rayon Sport ikaba yaramuguze ku gihe cya Sadati ari umukinnyi wo muri Axe, ariko kuri iyi nshuro Rayon Sport ikaba yamwifashishaga kuri kabiri kubera yuko nta nimero kabiri yari ifite uyu nguyu Axe Iradukunda akaba ari umwana, akaba rero Rayon Sport yaramwifashishije kandi yaje kubyitwaramo neza. Rayon Sport iti uyu nguyu Ndizeye Samuel tugomba kumwongerera amasezerano akadukinira indi myaka 2, nubwo Ndizeye Samuel ariko aka miliyoni 10, iyi kipe ya Rayon Sport ikaba iri kumuha miliyoni 3. Umupira uyuyunguruye uhuza abanyarwanda ntawubuze Rayon Sport. Ekipe ya Rayon Sport kandi ikomeje kwirukana none ku banyamahanga ariko basanzwe bamenyereye shampiyona yo mu Rwanda. Uwo nguwo no wasinye imbanze z'amasezerano ariwe Babou Samson. Babou Samson nta gihindutse, ashaka gukomeza akaganirizwa akaba yaza mu ikipe ya Rayon Sport akaza gufasha ubusatirizi bwa Rayon Sport. Bivuze iki ku banyamahanga twaba dufite uwitwa Ruvumbu Ertier uca ku ruhande rw'iburyo, dufite Mutatu Manase uca ku ruhande rw'ibumoso, tukagira n'uyu nguyu Babou Samson wabo wataka, kandi Rayon Sport ikaba ishaka nanone uwitwa Hussein Chabalala. Uyu nguyu nawe akaba aca ku ruhande, ariko nanone akaba atari we. Nanone abafana ba Rayon Sport bakomeje kugenda bavuga ati Hussein Chabalala ni umukinnyi mwiza, ariko icyo dushaka cyane ni umutibiko striker. Ariho nanone ubuyobozi bwa Rayon Sport buvuga ati nanone biramutse bikunze, ariko abo n'abashinzwe recruitment muri Rayon Sport ati biramutse bikunze nanone twazana Sarpong Michael akatakana na Babou Samson. Bivuze iki Babou Samson na Michael Sarpong baba bari kubusatirizi, uruhande rumwe rucaho Mutatu Manase, urundi ruhande rucaho Ruvumbu Ertier. Iyi ngiyi rero akaba ari attaque yabikomeye cyane muri mediane, bafite Nishimwe Blaise ndetse bagashaka n'abandi ba mediateri aho havugwa Piero, ariko nanone Rayon Sport ikaba iri gushaka undi mediateri w'umunyamahanga. Bivuze iki Rayon Sport ishaka kuzajya abanyamahanga bageze muri 7, ariko abanza mu kibuga ari abanyamahanga 5. Uretse Ndizeye Samuel kandi ibiganiro bikaba bikomeje hagati ya Rayon Sport na Rukundo Denis. Uyu nguyu akaba akina Police FC mu gihugu cya Uganda. Uyu Rukundo Denis akaba yarakomeje kugenda aganira na Rayon Sport, ndetse n'umwaka ushize murabizi ko yari yaganiriye na Rayon Sport ariko biza kwanga asubira iwabo i Bugande. Uyu nguyu rero Rukundo Denis akaba ari umunyarwanda ushobora kuza agafasha uyu nguyu Ndizeye Samuel. Egero Ndizeye Samuel yakwanga gusinya amasezerano muri Rayon Sport yanze gufata miliyoni 3. Bivuze iki bivuze yuko uyu Rukundo Denis ashobora kuza agahita akaba kuri iriya nimero 2. Bivuze iki rero ni ukuvuga ngo Rayon Sport yaba iri kubura nimero 3 wenyine, ariko aho Rayon Sport ikomeje ibiganiro. Murabizi ko perezida wa Rayon Sport ku munsi wo kuwa gatandatu yavuze ati ibinogo byose biri muri Rayon Sport turaje tubisibe. Ese nk'umukozi wa Rayon Sport iyi kipe urayibonetse mu gihe kandi nanone mu izamu rya Rayon Sport bakomeje ibiganiro na Mvuyekure Emery. Uyu nguyu ushobora kuza agasinyira ekipe ya Rayon Sport agasimbura Kwizera Olivier. So turakora subscribe rero gira subscribe kuri Reyo Yacu TV ujye ubasha gukurikira amakuru agezweho mu ikipe yawe, ekipe dukunda, ekipe ya Rayon Sport, ekipe yacu. Isaha ku isaha rero amakuru ya Rayon Sport kazazo yasanga hano kuri Reyo Yacu TV. Ikiganiro ni Reyo Yacu TV Sports, mazina nakagaruka mwari kumwe na Fiero Modric.